Bakristo bene data, tujye kuganira amagambo y'Imana. Amazina yanjye ni Bihoyiki Alphonse, umukozi w'Imana. Imana iduhana umugisha. Umutwe w'amagambo uravuga ngo twaratsindishijwe. Haleluya. Uwiteka Imana yarebye umuntu, irangije imufata mu mwanya w'agaciro karemereye cyane, irangije mugenera insinzi, kuko umuntu wenyine niwe Imana yemeye gutanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo uzizera uwo mwana atazarimbuka bwa azabona ubugingo buhoraho. Ntabwo ageze imutangira izindi nyamaswa izo arizo zose. Umuntu ni ikiremwa Imana ikunda kandi yishimira, ariko nubwo umuntu we ubona Imana atagenda yibe ahiha umusaruro yamuzaniye ku isi, ariko twemera dukwiye kugira ngo tubashe kwisuzuma, maze ibyo dukora ibyo tuvuga ibyo guhesha Imana yacu icyubahiro. Imana iduhana umugisha. Iyo turamutse turebye mu migani ibicumi n'umurongo wa 17 bavuga ngo nkunda bankunda kandi abashakana umwete bazambona. Haleluya. Aho ngaho uramutse ukurikiranye Imana yo yari irahira avuga ngo nkunda bankunda kandi abashakana umwete nibo bazambona, ni ukuri koko ntabwo ageze ibeshya. Imana ikunda abantu bayikunda, ikunda umuntu uhora ashishikajwe no gukora ibiyinezeza, ikunda umuntu uhora afite inzara n'inyota, ikunda umuntu uhora yifuza kwitandukanya n'ikibi. Koko uwo muntu Imana iramukunda kandi iramureba ikamwishimira. Uko turebye muri Yesaya ibice 55 duhere ku murongo wa 3 aravuga ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, mwambaze bikiri bugufi, umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa areka ibyo yibwira, agarukira Uwiteka nawe azamugirira ibambe, agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Ngo erega ibyo nibwira si byo mwibwira, kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye, nuko Uwiteka avuga. Nk'uko ijuru risumba isi, niko inzira zanjye zisumba izanyu, nibyo nibwira bisumba ibyo mwebwe mwibwira. Ngo tugarukire Uwiteka bigishoboka ko abonwa, kandi tumwambaze bikiri bugufi. Nshuti mwene data, birakwiriye yuko utwitekerezaho ukareba ibyo uhugiyemo bidafite umumaro, warangiza ukatekereza neza, wamara kubibona ukareka ibyo wajyaga wibwira mu mutima wawe yuko ari byo ugomba gukora, ugakora ibyo Uwiteka Imana yacu ishaka kandi Imana yacu ishima. Kuko Imana yacu niyimenya itangirira ikamenya n'iherezo ry'umuntu. Wowe uri muri ishuka, ariko nyamara watijwe umubiri kugira ngo ugire ibintu utunganya ukiri muri ino si ya none. Nicyo gituma ukwiye kureba icyagirira Imana umumaro, wangiza nawe ukaba ari cyo ukora, gukora ikintu cyo cyakugirira umumaro. Imana iduhana umugisha. Ngo ibyo mwibwira bisumbye cyane njye ibyo nibwira, ngo kuko uko isi yitaruye ijuru, niko n'imigambi yanjye yitaruye imigambi yanyu. Nuhanga Imana idufiteho umugambi mugari kurusha uko twe tubizi. Imana iduhana umugisha. Dutsinde imitego ya Satani, dutsinde imitego ya karande, dutsinde imyuka mibi y'amarozi, dutsinde imbaraga z'abadayimoni, twitandukanye n'igisana n'ikibi ndetse n'igisa nacyo, twiyambura ubushwambagara, twiyambura imirimo ya kamere, twiyambura imirimo ya karande, niturangiza twambare kudapfa iteka. Imana yacu iduhana umugisha. Imana yacu itugirire neza, kandi Imana yacu urukundo dukunda ntago rurondoreka. Reka two kurushukwa n'ibyo tubona, kuko muri Yeremiya ibice 17:9 haravuga ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana. Haleluya. Uko niko kuri rwose, umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana. Iyo hakomeje ukomeza hakaza kurangira havuze ngo Uwiteka Imana azahemba umuntu ibihwanye n'imirimo ye. Nuhango rero turakwiye gutunganya inzira zacu, kandi tugakora ibishimwa n'Imana kugira ngo n'ingororano yacu ibe nziza ku Mwami. Imana yacu duhana umugisha. Rero iri ryari ijambo ry'Imana, reka uryumvishe urishyire ku ndiba y'umutima wawe, wumve ko bikwiye kugira ngo ukore ibishimwa n'Imana. Imana ikwandukure mu gitabo cyo kurimbuka, kwandike mu gitabo cy'abazaraga ubwami bwayo. Rero iri jambo ndari gutuye, kandi uryumve, uryumvire, urishyire ku ndiba y'umutima wawe, ureke gukora iby'umutima ugushuka, aho gukora iby'Imana ishaka kandi ishima. Ufite ubwenge bwo kubanura ikibi ukagitandukanya n'icyiza, nawe ukora igishimwa n'Imana, maze wange ikigawa nayo. Bwasi mwamacu wakoze. Amen.